nitwa Bashabe Kate. Ndi umuyanga entrepreneur ndi muri fashion industry ariko nkaba nkora n'ibintu by'ubugeni n'ubukorikori nkaba nkora n'ibindi bya interior designing ari mu buryo bwo gufasha abantu gutegura amago yabo ndetse no ma offices. Mfite amaduka abiri mu mujyi, mfite rimwe riri muri Kate City ryitwa Kabash Fashion House ari ryo ryambika abantu benshi ni naryo abantu benshi banziho. Ducuruza imyenda y'abagabo abagore n'ibindi bintu bitandukanye nkajya n'indi yitwa Kabash House iryo ni nka objet d'art ariko niho dukoreramo ibintu bitandukanye by'ubwo bugeni n'ubukorikori aho mfite amashyirahamwe atandukanye akora ibintu bitandukanye ama accessories abadoda imyenda abakora ama furnitures bimwe tunasupplyinga hanze y'u Rwanda nahoraga mfite inyota yo kwikorera business yanjye. Nakundaga ibintu bya fashion cyane, so naje kugira igitekerezo cyo kuba nakora ibintu byo gucuruza imyenda. Maze guhembwa nkuyeho expenses zanjye, ndavuga reka nyohereza umushuti wanjye uba hanze angurire imyenda. Sinabimwoheje ndabimubwira ndangurira imyenda arayinyoherereza. Ntabwo icyo gihe byari kuri sold ari imyenda itari myinshi cyane ariko myiza. So nagiye mu bashuti banjye ngerageza kuyigurisha bamwe nk'abastressa nkabasanga mu ma offices. Habwira nazanye ibintu natangiye gucuruza imyenda bamwe bakanseka ariko bakagura. So nuko natangiye ntangira savinga byashira nkohereza mbona birakoze ndabikomeza ya biramira. Namaze umwaka hafi ibiri nkora ubwo bucuruzi bwo gusanga abantu ahantu bari ariko narasavingaga cyane kuko target yanjye yari kugira ngo nzagire iduka noneho ngire na address aho mbarizwa. So niho ndibuka muri 2012 birangira hafi muri 2013 niho nafunguye iduka niyo rya Kabash Fashion House ariko mbere yuko ndifungura nari nararanguye naragize stock so naravugaga no ndi ready yo kuba nafungura nkaba nana managing kwishyura iyo rent maze nk'umwaka ndifunguye nza kujya hano ikindi gitekerezo cyo gukora ibyo bintu by'ubukorikori naho mfungura indi duka ritari nini ryo kuvuga ta ni nka showroom kuko ahanini najyana abashaka amasoko nka supply. Mu byo dukora ibijyanye n'ubugeni n'imitako harimo nk'iyi ni TV stand, harimo nka coffee table, harimo nk'amastatue, ariko dukora n'ibindi bitandukanye design umuntu ashaka, utubati, ibitanda. Biba bikoze mu biti, ibiti dukura hano mu Rwanda, bimwe byitwa muvura n'ibindi bitandukanye. Naje no kugira igitekerezo cyo gukora interior designing aho nahereye ku nzu yanjye nkayikora ibintu byose nkabona bibaye byiza nza kubona ko mfite niyo mpano yo kuba nategura amago y'abantu cyangwa se ama offices. So njye nashaka abakiriya gahoro gahoro hari abantu benshi nagiye ntegurira amago yabo no ma offices mbona birimo amafaranga kandi ni ibintu byiza. Nyuma y'imyaka itanu nkora mu by'ukuri mbona ngeze ahantu hashimishije kuko uyu munsi mfite abakozi bahora ku maduka ba managing ibintu byanjye niyo naba nahari mfite n'andi makoperative arimo abantu benshi nkoresha bakora n'ibyo bintu ncuruza kandi mfite abakiriya banjye bahoraho ndetse bahora bambaza n'ibintu bishyashya ku buryo nzanye ibintu mbona abantu babigura byihuse nkabona n'inyungu binyoroheye ntabwo bimeze nka mbere nirukaga inyuma y'abantu. Mu by'ukuri ibyo maze kugeraho ni byinshi bishimishije nabashije kwishyura universite ngira impano yo gufasha mfasha abantu benshi mfite n'abana babiri ndera nishyuriye ishuri menya ubuzima bwabo bwose kandi mfasha n'umuryango wanjye igihe bakeneye ubufasha bwanjye mbayeho neza ntabwo nyitega moto nka mbere nyitangira nshobora kwigura imyenda nasa neza nasabye kwa so ndabishimira Imana. Ikosa nakoze nyitangira business habayeho kwizera abantu nkajya mbakopa kuko nabaga mvuga ati niyo ntabakopa ntabwo ndi bubone ubigura ntabwo nari mfite icyizere gihagije niryo kosa nakoze abo bantu bimwe na bimwe bakantinguha ntibanyishyure bikabamo imvururu zo gushwana nabo ariko maze kwigirira icyizere namenye uburyo mbitwara iryo kosa rivaho. Kuba rwiyemezamirimo ukiri mutoya mu by'ukuri navuga ko ni ibintu byiza kuko uba ugifite imbaraga n'ubushake bwo kugera ku bintu byinshi kandi noneho wigiramo ibintu byinshi cyane
inama nagira urubyiruko cyangwa se abakobwa bashaka gutangiza nabo business ni ukwigirira icyizere nicyo kintu cya mbere ukumva ko ushoboye ukumva ko muriya wabigezeho ntacyo akurusha uwo murimo wihangiye cyangwa se iyo business utangiye ushyiramo imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose ugashaka ibitekerezo hirya no hino gutyo bigufasha ko business yawe ikura iyo niyo yari niryo ryari ibanga ryanjye nakoresheje kwa iyo umuntu hari aho amaze kuva akagira ahandi heza ahura n'abantu bamwe bidashimisha sinzi niba ari abitaba haters mu gihe gishize niho naje kumva mu bitangazamakuru aho naje kuvugwa ibintu bitari byiza nararwanye sinzi ibintu byinshi ntasubiramo abenshi barabizi byaje no gushyiramo izina rya business yanjye bisa nk'ibihaye isura mbi ndetse nanjye bwite ko hagiyeho amakomments menshi atari meza gusa umuntu wese wasomye iriya nkuru mu by'ukuri nanjye yaransekeje ni inkuru idasobanutse ni nk'umuntu yagiye nk'abatanze interview ni nk'umuntu yagiye afata Hollywood movie nayo ya action ayivanga na comedy mbega byari ibintu bisekeje ariko binababaje abantu banzi ntabwo bigeze babyemera ku banzi uko narezwe ntabwo ndi ndwanyi nta nubwo ngira amagambo mabi nk'ayavuzwe muri iyo nkuru n'ibindi byinshi byamvuzweho icyabayeho kuko habayeho kutumvikana n'abo bagenzi banjye ariko byari ibintu by'amafuti numva bo babigize ibintu birebire ndetse ndashimira n'ubushinjacyaha ndetse na polisi ko bashoboye kubikemura nabo babonye ari ibintu by'amafuti birarangira so abakiriya banjye ndabiseguraho cyane ko ibintu byamvuzweho mu by'ukuri nta kuri kuri mu ntabwo njyewe ndi umuntu umeze gutyo mungarure icyizere n'abari bakinkuyeho ntabwo njyewe nkina filime ntabwo nta nubwo nize karate nta nubwo nagiye no mu gisirikare so ntabwo nafashobora abantu babiri nk'uko byavuzwe mbahambiriye mbashyiraho ibyuma mbavuge ngo nzabica ibintu byinshi byavuzwe ntabwo ari byo mu by'ukuri ntabwo nigeze ngira ikibazo kinini ntabwo nihebye nyuma y'ibyo byose byavuzwe kuko ikintu buriya iyo uzi ko ibintu bivugwa nta kuri kurimo ntabwo bikwafekitinga nk'uko biba ari ukuri gusa aho byari bibabaje ni uko byageze kuri famiye yanjye harimo ibintu byinshi byanditswe bitari byiza byari bibabaje bitewe n'isoni ku buryo abantu bose bahamagaraga mu wanjye aho tuvuye indimwe yatuma umukobwa wawe noneho biriya n'ibiki yasigaye arwana ibintu byinshi ukumva nyine birababaje kandi uzi ko nta kuri kubirimo ariko nabashije kubyitwaramo neza ndihangana sinakora ikintu na kimwe mpubutse sinagira amagambo nterana n'abo bagerageje kwangiza izina ryanjye nabihimishije guceceka ndihangana n'ibyambabaje narabyignorinze kugira ngo nahisemo kwifata nk'ibintu by'amafuti kwa ntabwo byigeze binyicira gahunda zanjye zakomeje abankurikirana kuri social media nakomeje meze nk'uko nari meze posting ibintu bya business zanjye ibintu bisanzwe n'ubuzima busanzwe n'inshuti zanjye I moved on ntabwo byigeze binyafectinga nubwo hari byinshi maze kugeraho ariko ntabwo ndagira ahantu nshaka kugera ndacyafite urugendo runini hari ibintu byinshi nshaka kugeraho ndashaka kwagura ibikorwa byanjye ndetse no gufungura ama branches hanze y'u Rwanda gusa icyo nabwira abakiriya banjye abakunda kabashi cyangwa se nabo ni inspiringa hari byinshi mbafitiye byinshi kandi byiza kandi bizabashimisha